5, 4, 3, 2, 1. So many people think say whether them for my love, my success got delay. But them no understand say delay is not denial. So my people and not they shay. Bavuga no less, I said the no less. Bavuga we jiri richi sere. Iyo mba mfite uko mbikwereka mba kibuze mwereke muri kina music baramonga sino niba shabarura iki ko mbona turya bagoba nzaba mari nzaba mari nzaba mari benshi barasa babona ibyo bashaka. Hello, welcome again. Uno ni Rwanda Variety umenyereye cyane kuri Facebook. Tugende ku ma video tumaze kubona. Uyu Knowless akaba afite ibice bidahinduka. Aha twavuga intoki, amaboko n'igihimba. Naho inyifato yo mwabibonye ni ku mutwe, ku ijosi cyangwa mu gituza. Muri rusange aya ni amakosa akomeye ku isoko mpuzamahanga ry'ama video. Kuko narebye Knowless nta gishya muri make ntagahinduka. Uretse kuba wavuga guhindagura imyenda. Sinzi niba ari ukubura inama z'aba director cyangwa ari group ya filmage y'ama video clip idafite ubunararibonye. Naho ubutaha mwari muri kumwe Rwanda Variety ifatanyije na Facebook page sinibiriho.